Reka basuhuze bakunzi ba Nyaruka TV, mwebwe mudahwema gukurikirana Nyaruka TV, reka tubabwire ngo rwose ni iby'agaciro kuba mudukurikirana kandi biba bifite icyo bivuze kugira ngo Nyaruka TV ijye imbere. Rero ni ugukora subscribe, comment ndetse na share kugira ngo noneho amakuru yacu mujye mubona notification kugira ngo noneho mudukurikirane. Reka nakire mugenzi wanjye turi kumwe Kamuzinzi kugira ngo twinjirane mu makuru yacu. Ego murakoze studio natwe hano mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo twiriwe amahoro turashimiye Imana rwose tubonye bwira amahoro nubwo mu bindi bice rwose rukomeje kwambikana nubwo mu bindi bice ari miripuko gusa ariko hano twagiriye amahirwe rwose ahangaha turi mu buntu bw'Imana kuko turi muri side M20 bayikontorora hano rwose ni amahoro. Reka rero twinjire mu ngingo zigize amakuru turaza kureba uko byifashe ku murongo rugamba turinjira neza iyo ngiyo za Rubero dore ko Kanyabayonga ubu ngubu ntago ikivugwa twavuyeyo bitewe n'uko ubu ngubu Kanyabayonga amaze gukacirwa Kanyabayonga irimo umutekano ubu igikurikiyeho niyo bita Bingi ndetse na Rimpongo ndetse na Rubero aho ngaho muri iyo quartier izo zose niyo tuza guhanga amaso turebe ko byifashe turaza kugaruka turebe mu mujyi wa Goma naho ko byabyifashe turanyarutsa amaso yacu muri Kenya ari kubera imyigaragambyo idasanzwe aho mu by'ukuri ikomeje guhitana benshi abagera mu cumi bakamaze guhitanwa n'imyigaragambyo turaza kureba rero uko imyigaragambyo iri kugenda yifata turava aho ngaho turebe no mu Rwanda uko byifashe mu matora uko kwiyamamaza bikomeje dore ko ubu ngubu rwose birashyushye mu Rwanda aho bitegura amatora ku tariki 14 na 15 z'uku kwezi kwa karindwi twajya maze kugeramo. Rero reka dutangirire muri Kanyabayonga nako muri Rubero turebe uko byifashe. Ego murakoze studio ka makuru yacu tuyatangiye muri Rubero ariko ngira ngo twikoze Kanyabayonga gatoya Kanyabayonga aho M23 iri kugenda yubaka inzego z'umutekano uzi ko hamaze iminsi ari isibaniro mu hafi ukwezi kose rero ubungubu M23 itangiye gushyiraho ubuyobozi kwaka inzego z'umutekano z'inzego z'ubwirinzi kugira ngo abantu bose babashe kugenda ku mabwiriza atangwa n'igisirikare cya M23 so rero Kanyabayonga akaba ari gushyiraho abayobozi bakaba ari gushyiraho kurinda umutekano bakaba ari gushyiraho buri kimwe cyose kubaka inzego kuko ziba zarasenyutse rero urumva ko wa muntu we Kanyabayonga rwose M23 kugenda ikora ibikorwa by'isuku byiza cyane kandi kugira ngo abaturage babashe gushyira hamwe kandi bashe gusenya tribalisme yari yarubatswe na FDLR yari yarubatswe na FRDC nubwo Kanyabayonga ari abandi andi gusa ariko icengezamatwara rya M23 yo gusenyera umugozi umwe kugira ngo bashe kubaka igihugu cyabo rirakomeje mu mujyi wa Kanyabayonga. Reka twikoze Rubero nk'uko ubivuze hakomeje kuba intambara ya kasamutwe wa muntu hari intambara ya kasamutwe hari za nyamugigima hari miripuka ikomeye cyane aho bita Kasenje habera imirwano ikomeye cyane FRDC yaje inyaye imusunzu hari abasirikare bavuye za Kisangani abandi bavuye za Beni na bose na za Bunya bose baje gutanga umusada hano muri Rubero ni ukuvuga ngo hano Kasenje habera imirwano ikomeye cyane ya kasamutwe ni za nyamugigima zagiye zihaba ku ruhande rwa M23 ku ruhande rw'abasadeke n'abacancuru ariko ahangaha wa muntu we M23 yabashije kubakubita inshuro n'intambara yahera mu gitondo kugeza ngira ngo hasa dutegura inkuru yari imirwano rwose ikomeye cyane ariko intare zasanzwe zakomeje kubigizayo zibasunika aho bita Rusobyo Rusobya urumva ko naho habaye imirwano ikomeye cyane reba ku bitebagezo aho bita za Mateme naho ubungubu niho ruri kwambikanira naho bita za Alimbongo wa muntu urumva ko M23 iri gukoresha ibishoboka byose kugira ngo ibashe kugezayo umwanzi kugira ngo teritwari ya Rubero ibashe kwinjiramo neza ariko aha ngaha twavuga ngo ni mu marembo y'umurwa mukuru wa teritwari ya Rubero. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze twari tumaze kumenyera uburyo M23 iri kumanuka ijya ifata uduce dutandukanye twa ntuza twa Miyoko ndetse n'utundi duce nka za Rushorobya ndetse na za ntuza na za Mwanga utwo duce twose na za Pingi Bingi na hasi iraho bita ntuza ari Bongo
rwose ni ukuvuga ngo ingabo za FARDC zahagize urukuta kugira ngo noneho M23 itinjira mu mujyi wa Rubero, ariko M23 ikomeje gupasura urwo rukuta kugira ngo noneho ibe yakomeza mu mujyi wa Rubero. Nibyo niyo mpamvu hari kuba isibano ku rwego rwo hejuru, kuko ahangaha FARDC yavuze ati rwose ahangaha noneho nibadukura ahangaha ntacyo tuzabasha gusobanura perezida Kisegeti, kuko Kisegeti yavuze ati rwose ibishoboka byose ni gute wafata n'imbunda wafata n'intwaro mutabikoresheje, aya masasu wari kubafatana ni gute mutayakoresha, mubarase muyakoreshe igihugu kizana yandi, kuko twe turi guverinoma ziriya zo n'inyeshyamba. So rero urukumva bakoze ibishoboka byose, hagati aho Kisegeti akaba yazanye abacancuro barenga ibihumbi bitatu bakaba bongejwe n'amafaranga kuyo bahembwaga, bakaba baje guhangana n'intare za Sarambwe. Ahangaha rero Kasenja na Rusobyo hakaba hariho ibintu biri kubera hari isibaniro, kuko ntago abari gushaka uburyo bahagarika umuvuduko wa M23 nangwa se bakayisubiza inyuma. Aha rero Rusobya na Matembe akaba ahangaha rwose, ariko M23 ikaba iri kumaze kwitwara neza muri bwa budasa bwayo rwose, uzi kujya irwana gisiriketi nangwa se kurwana mu matsinda kugira ngo babashe kujujubya M23 bambe kugira ngo babashe kujujubya FRDC na ya koalisiyo yabo ndetse n'abasadeki. Rero hari Rusobya akaba yabaye gusubiranamo hagati ya sadeke ku ruhande rw'ingabo za South Africa hamwe n'abacancuro, urumva ko urugamba rwabaye rwose imberenge, urugamba rugeze mu mahina wa muntu we. Aha n'imiripoka iri kuvuga rwose ni kopora kuri indi, kuko hano M23 ifite ubushobozi bwo ku rwego rwo hejuru, yaba FARDC ku rwego rwo hejuru, hari kubera imiripoka mu rwego rukomeye cyane, ariko wa muntu we ahangaha aho bita Busobya M23 ikaba yaba yabasunitse, niho bita za Matembe ikaba Matembe ikaba yabasunitse, bakaba aribyo byateye gusubiranamo hagati ya FARDC hagati ya Sadeke n'abacancu wa munombe uko niko byagenda. Ariko rero birumvikana kuko ibigaragara abacancu bo baravuga bati twebwe turi gutsindwa, turi inararibonye mu ntambara, ariko turi gutsindwa kubera ko tutari guhabwa ubuyobozi. Bivuze rero ko nabwo gufata abacancuro akaba aribo bayobora ingabo za South Africa bisobanuye nabwo ubuswa kuri ingabo za KDF za CDF haya niko bazita SANDF. Ibyo ni ukuvuga ngo byanze bikunze kubona abacancuro aribo baje kubayobora, ni ukuvuga ngo baraza no kuyobora ingabo za FARDC kugira ngo noneho barebe ko batsinda M23. Ariko kutumvikana uko kuba aribo babayobora byanze bikunze nabo barabasuzugura, ibyo ngibyo habaho kuba bombori bombori hagati ya Sadeke ndetse n'abacancuro. Nibyo byuvuze ni ukuri, harimo bombori bombori, urabona ko ingabo za Sadeke na ba South Africa bemera nk'igihugu, ariko abangaba n'abakemera nk'indwanyi z'impirimbanyi nangwa se nk'abantu barwanya intambara mu bihugu bitandukanye ngo za Afghanistan, za Iraq, za Checheniya n'ahandi hantu bagiye ngo barwana za Yemen. So rero ngo bakaba bafite ubunararibonye mu ntambara n'uburyo bwo gupanga urugamba, ariko bareba bataba South Africa ngo nta handi yabereka kurwanira, ibyo bigatera South Africa kurakara cyane nk'igihugu cyohereje ingabo mu burasirazuba bwa Congo, ndetse bigatuma habamo urunturu no kutumvikana. Aha rero Muventura nayo yabireba gutyo ikabakubitura n'ikanyura muri cyacu ikabahondagura wa muntu we, kuko ahangaha Muventura gufata FARDC igashyira mu gafuka igakubita igafata n'abo bita ba ADF. Twabwira ko abakunzi bacu ko FARDC yamaze gusinyanya amasezerano na ADF. ADF ni umutwe w'iterabwoba, wa muntu ujya wica abantu ukabashahura, abandi ikabaca amabere, abandi ikabaca amatwi, bambe amajosi. Urumva ADF ni umutwe w'iterabwoba n'umuryango wa Numbya ushyize ku mitwe y'iterabwoba ibarizwa muri burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Twakwibutsa ko na FARDC yasinyanye amasezerano na CODECO. CODECO ni yayindi ihora ihanganye n'abahema, yamaze abahema. Urumva ko nawe ni umutwe w'iterabwoba ukomeje kwica abaturage hariya muri Grand Nord. So rero kubera Sadeke na FARDC nabo basinye amasezerano, urumva ko ni ububabare bukomeye cyane FARDC ikomeze kugira no kuhatakariza, haba mu rwego rwa gisirikare, ku rwego rw'indangagaciro, ndetse no gutakaza uduce tumwe na tumwe, kuko ingabo za FARDC ziri kuza kurwana zambaye imyenda y'umweru imbere mu zagondetse kugira ngo
zishwe imbaraga zibashe gukura muri ya teni bambaye bayijugunye ubundi bambara imyenda y'umweru ubundi bishyire mu bako intare za sarambwe ko baziko sarambwe boys ari abanyamahoro baje gucungura abaturage muri zanyo bakanamijwe na leta ya Kinshasa. No kuvuga bari kwiteganyiriza bavuga bati byanze bikunze tugiye ku rugamba ariko tuzi neza ko tutari butsinde uko byaba kose nidutsindwa ibyo ngibyo rwurya ni nko kujya ku rugamba witeguye gutsindwa kuko kugenda utiganyije ibintu bibiri uvuga ati rero ningerayo nkabona rurambikanye ndakura mu ibingibi cyangwa se ndayambaka ndambara ibingibi bisobanura ko n'umuntu yanye imitima ibiri ku rugamba uko byaba kose ntago washobora gutsinda urwo rugamba muri bicere n'ubundi FRDC nayo yakamejeje yari Karungu reka turebe turaza kugenda dukurikirana turebe ese M23 yamaze gusatura urukuta ese FRDC yaba yashoboye gusubiza inyuma ingabo za M23 aya namakuru tugenda dukurikirana gatanu ku kandi kugira ngo tuyagezeho abakunzi bacu mu bice bitandukanye badukurikira bari muri za Amerika muri Osea Australia ndetse na Australia yitwaga Oceania ndetse na no muri Asia no muri Afrika muri rusange badukurikirana cyo basabwa no gukora subscribe comment ndetse na share kugira ngo amakuru yacu abatugireho gatanu kuri gatanu cimino bari kugenda bakora like baba batwereka ko badukurikiranye gatanu kugana reka rero duse nabagaruka muri sake turebe uko byifashe naho dore ko akomeje kubura kutarutoroshye dore ko abazarendo Wazarendo nabo bakomeje kugenda bideklara ko ngo babashije gusubiza M23 inyuma ndetse na ntuza na Pareco bafatanyije ahangaha ndetse na FDRR bakavuga ko ngo bashobora kuba baciye mu misozi bashaka kugira ngo bahinguke hejuru bateze M23 ariko bagasanga M23 yiteguye bidasanzwe ikabakubita bitababarira ndetse bakabavuga bati ubu ngubu imvugo ikaba yahindutse yo kuvuga ngo muri misozi ya Sake guhaba hatuye y'umuzimu wa M23 nibyo ahangaha byo kuvuga ngo ingabo za M23 ngo bashe kuyikura muri ya misozi yo kwa Madimba ni ukubeshya kuko hara kwa Madimba wa muntu we intare za sarambwe zarabambye rwose harazibambye rwaba hara kwa Sake ni ukuvuga ngo gukorosinga hariya ya Sake ni ugukorosinga imbere y'urupfu cyangwa se imbere y'intare nawe urabyumva ariko kuvuga ngo bakuye M23 hariya mu biriya bice bya Sake ibyo rwose ni ikinyoma cyambaye ubusa ahubwo M23 iri kugenda ibakubita kubita baza yabazika bakubita abari gukubita za ntuza hariya ku makawa bita ku makafe nta niye mu vetura iri kubahondagura aho bita hariya mu kimoka niye mu vetura bahondagura rero kuvuga ngo ngo aho bita ngo Pareco ngo yakuye ngo mu vetura mu biriya bice wa muntu ibyo ni byo rwose ni ukwikina kandi ibyo ni ukubeshya rwose kuko abasadeke bagiye kuzo barananirwa n'ubwo bari gukoresha abamarawi barahashiriye twabwira abakunzi bacu ko abamarawi rwose bari guhungura ubu nibo baramukiwe nk'abarundi nka bari abashinga ntaye abamarawi nabo bari kubakuramo amanywa n'ijoro wa muntu we guvuye ejo intambara yabaye ejo kugeza uyu munsi hamaze gupfa abasirikare ba Marawi 16 baguye muri ya ntambara iri kubera hara za Kanyabayonga nangwa se aho bita za Kasando na za Kirumba so rero urumva hariya rwose Marawi rwose mu minsi ishize barakozemo hariya Sake twabwira abakunzi bacu aho bita none hariya ku Mugunga yego Mugunga hakaba na ku Mugunga hakaba aho bita siya Mugunga bita Mubambiro hakaba ingabo za M23 zabakubise kompora wa muntu we habahitapfamo bane akomereka 12 urumva ko ingabo za M23 ziri kugenda zikora agasha ku basadeke nibo bataye wareya mu bice bya Sake kuko tuya twita muri operation Saturamabuye nibyo rero hano operation ya Saturamabuye ni kwimeze nako kandi hari imyitozo iri kugenda ikorwa mu bice bya za Minova ariho bari gutoza FRDC ngo barebe uko babatoza kurwanira mu mazi ndetse no kurwanira mu mashyamba gusa umuntu akibaza ati se M23 kirwanira mu bice bya za Masisi ikarwanira muri teritwari ya Rucuro ikaba yageze muri Rubero ese utugereranyije ahantu kwigisha umuntu kurwanira mu mazi amazi ari hariya ntago ari M23 izayinjiramo kuko ikiyaga cya Kivu rwose kibirerekeye neza hamwe igihanyu umupaka n'ikiyaga cya
cy'u Rwanda, ikivuye u Rwanda na kivuye yantuza ya Congo. Ntabwo rero nkeka ko kuba barwaniramo hari ikintu ki bafashe, baramutse bafashe Goma burya n'amazi baba yafashe, baramuka bafashe Minova n'amazi baba yafashe, gutoreza umuntu mu mazi nta nyungu ndi kubibonamo, kuko ari muri Masisi nta kiyaga kirimo bazarwaniramo. Ikiyaga kindi ni Edouard kiri iyo ngiyo, kandi yemeye 23 yaragifashe. Ubwo rero nkibaza ati se iyi myitozo iri kubera mu gukorerwa mu mazi, iri gutozwa aba FARDC yabibamariye iki? Nibyo MV3 yarateguye kuko mu myaka itanu iri muri Sarangwe Boys cyangwa se hariya mu Birunga, bateguye impande zose bamunuwe, bateguye kurwanira amashyamba, kurwanira mu mazi, kurwanira mu bice byose haba no mu butayu. Ariko ukibaza impamvu iyo bita Special Force ya FARDC bita Anaconda. Anaconda ni icyoka kinini kiba mu ishyamba rya Brazil, ni ukuvuga ngo bakagombye kwita Anaconda, ari abarwanyi cyane bakomeye cyane bazi kurwanira mu mashyamba. So rero imyitozo iri kubera hariya Minova iri gukoreshwa abawagena, uziko abawagena nibo baje nango se barabacancuro nibo bita ba instructor baje kwigisha FARDC wa muntu nta utayigisha rwose, abaje bose barayigisha. Hagiye no mu minsi yashize nabonye abarundi bari gutanga amasomo muri FARDC, ukibaza FARDC rwose nk'igisike cya munani ngo muri Afurika, ukibaza ukuntu kiri gutangwa kiri kuraswa n'inyeshyamba za MV3. Ni ukuvuga ngo MV3 afite icyo barwanira, kandi MV3 afite ukuri. MV3 ni umwana usubira iwabo, umwana usubira iwabo ntasubizwa inyuma. So rero kuvuga ngo bagiye guhangana na MV3 ngo nabo ngo bagiye gukora imyiteguro y'intambara, ntabwo imyitozo ijya itegurwa mu ntambara, ahubwo imyiteguro y'intambara itegurwa mu mahoro. So rero ntabwo nayibaza ukuntu ingabo za FARDC bari kwitoza ngo guhangana na MV3, kandi MV3 yaramaze kubajegeza, yaramaze kubabikamo ubwoba. Nabo nyine bita Patrice Muyaya nawe yabitagarutseho, aravuga ngo bagiye kuzamura ubushobozi ndetse bongeye ingengo y'imari ku rwego rw'umutekano, kugira ngo FARDC ngo kibe igisirikare gitinyitse, FARDC kibe igisirikare mpuzamahanga. Niba kizatinywa ku ruhando imbere ya MV3, natwe twitega amaso nk'abanyamakuru. Ariko nakubwiza ukuri, MV3 niyo imaze kuba igisirikare mpuzamahanga, kuko cyatsinze Sadeke, cyatsinze Abatanzania, gitsinda Abarundi, gitsinda aba South Africa, gitsinda Malawi, gitsinda aba Blackwater, gitsinda FARDC na FDLR, gitsinda Abazalendo, none kigeza gukubitana nabo bita aba Blackwater. Urumva ko MV3 ni igisirikare mpuzamahanga, igitsinda cyo bita ba Burkinabe nangwa se Burkina Faso wa muntu we. Hari amakuru ari provisoire, ari bira provisoire tutari twamenya neza, ariko nkanyeruka TV tuzakomeza kuyakurikirana. Kumva ko na Chad nayo yajemo wa muntu we MV3 rwose ni ubukombe bwigendera. Nyaruka TV nayo ikaba ari ubukombe bwigendera. Ariko hari ikintu nibaza, kumva nk'ibihugu nka Chad bigifite ibibazo byinshi by'umutekano, ibihugu nka Burkina Faso. Burkina Faso ku munsi w'ejo bundi haburijwemo coup d'etat yari igiye guterwa ntuza Ibrahim Traore, bari bamuteye coup d'etat. Kandi bibaye inshuro ya kabiri uyu mugabo arata bari bagiye kumukuraho, bamukura coup d'etat, ariko kubw'amahirwe Imana ikamufasha ntibamukureho. Rero akaba afata ingabo akazijyana muri Congo gukurwana na M23, kandi nawe ibibazo arabifite. Wafata ntuza ya Malawi nayo ifite ibibazo, dore ko yanapfukije Visi Perezida mu mpanuka yari yabaye, nabo baba bafite ibibazo byinshi. Wajya kureba ukareba nka Chade iri gutegereza kuza, aho uyu muntu aba ngaba batakaje umubyeyi wabo wishwe n'inyeshyamba. Mu by'ukuri nkibaza ati se baje gukora iki? Ubundi iyo umuntu yakagombye kuzimya umuriro w'inzu ye kuruta kujya kuzimya umuriro w'abandi. Impamvu nuvuga ngo uwo bita Perezida Kisegeti yahawe umudari ngo w'icyubahiro muri Chade. Wibuke ko Chade nayo iri mu bibazo by'intambara, kandi Chade ikaba iyobowe n'uwo bita ruza generali de generali yasimbuye se wari warihaye Marshal Idriss Deby. Idriss Deby niwo wishwe n'inyeshyamba. Rero ukibaza, kandi hari cya gihugu cya Chad nayo cyaciriritse rwose ku rwego ku ruhando mpuzamahanga, ku rwego rwa gisirikare. Niba rero South Africa yaraje ikagerageza bikanga, Abarundi bakagerageza bikanga, uzi ko Ndayishimiye yagurishije Abarundi agatwe ku Murundi yakagurishije ibihumbi 500 by'amadolari, ariko wa muntu nawo barananiwe. Ariko wareba nk'igihugu nk'u Burundi nacyo kirananiwe, yaba ku rwego rw'ubukungu, yaba ku rwego rwa gisirikare nacyo kiraciriritse. Wareba Tanzania
tanzania nayo irakomeye kuko iyo tuzamutse muri bije ariko nta hantu twigeze tubona irwana ye uretse intambara twigeze kubona muri za 45 85 ngira ngo iri kurwana igihugu cya Uganda ariko na Tanzania rwose nayo yakoraho yakanaho ereka bagasanga intare n'intare bagasanga M23 wa muntu yarateguye ku mpande zose nibwo n'ibindi bisirikare byaza M23 zakomeza kwirwanaho muri rwa bushongo n'ubukaka kandi ikomeze ibwubake. Reka rero duse n'abava muri ibi bice tunyaru duse n'abacisha amaso twihuta mu bice bya za Masisi aho bita za Kaniro Kanira hangaha tubibutse ko M23 ari hiri kugenzura nyuma yuko uwo bita ngo ni Kibindi Inosa umuvugizi wa uwo bita porte parole wa Pareco uyu nguyu akaba yakoze icyo bita ikinyoma cyambaye ubusa akavuga ko ngo bagerageje gukura M23 mu bice byose biraho ndetse amakuru yacu twe twibarije abaturage bari hariya bakavuga ko ibyo bitigeze bibaho. Iyo rero ni amakuru twari tubwiye ngo tucijemo reka tunyarukire muri Kenya ari kubera imyigaragambyo mwa bantu mwe imyigaragambyo iri kubera muri Kenya iteye ikibazo iteye ikintu kidasanzwe kuko abaturage insoresore ziraye mu mihanda insoresore ziri gutwika amazu insoresore zimo zirakora ibikorwa bihambaye by'urugomo. Yego ukomeza utwinjizemo neza kuko uno muri Kenya wa muntu yaba ibinyamakuru mpuzamahanga yaba za CNN yaba za ibinyamakuru za Le Monde ibinyamakuru byibaye byose biri kwandika ku kibazo cya Kenya rero ikibazo cya Kenya ngo cyabaye ingorabahizi kubera ko hano ndagira ngo nze kwinjira hano kuri ntuzi ukuntu byifashe nk'ubu ngubu ahantu turi aho bita kuri kafe ya Nuza hari kubera icyo bita kurasa nawe urabyumva aha ni muri Nuza bari gukora hafi muri Mombasa ni muri site ya Mombasa niho bari kugenda insoresore zigafata imodoka bagatera amabuye bari gusenya amazu dore nk'ubu barafata imodoka bagahirika batambitse ibintu mu muhanda ari nako na polisi iri kugerageza uko ishoboye kose kugira ngo irebe ko yaba binjamo icyo bita tiyagaze nk'aba basore urabona bateruye imodoka rwose yewe aha ni urugomo rutoroshye. Ibi rero bakaba bari kuvuga ko ngo ari ukubera ko ngo Ntuza William Ruto ngo yaba yarazamuye imisoro ibi bikaba ari byo byatumye ngo bagenda bakajya mu mihanda ni hafi umujyi wose wa Nairobi ukaba ari ukugenda uba mwimyigaragambyo ihambaye bari gutwika amamodoka nk'ubu ngubu hari imodoka yo mu bwoko bwa Karina bamaze gutwika irimo iragurwa na nyirebano ibingibi ni ibintu rwose bitoroshye ari nako hamaze gupfa abagera mu 10 bapfuwishwe n'imyigaragambyo bitewe n'uko hari kuba imyotsi nyinshi ari abatera amabuye ari abari kuba polisi iri kugenda nk'ubungubu urabona ko binjira mu nzu bashaka kugira ngo bamaze gutwika amamodoka agera kuri abiri ubungubu tuvugana ari nako n'igipolisi kigerageza uko gishoboye kose kibarasamo tiyagaze ni bya bisasu barasa bijyana mu maso bigerageza gushwiragiza abantu bari kuba bari hamwe ariko ibi ntacyo biri kuba byatanga kuko bavuga bati byanze bikunze bashaka ko William Ruto rwava ku butegetsi cyangwa se agahindura itegeko ryo kuba ba imisoro yazamuka ndetse bakavuga ko bagomba gushakira urubyiruko imirimo ari nako kandi bikomeje kugera rero ibi byatumye obita Raila Odinga agira message yoherereza kuri William Ruto avuga ati rero byanze bikunze nawe ugomba guhuva ku butegetsi kuko nta kintu gusho ubariye abaturage ibingibi akaba ari byakomeje kuba byibasirira uyu mugabo William Ruto rero akaba ari mu buyobozi butoroshye ibingibi tukaba tutazi aho abari inyuma y'ibingibi ariko bakomeza kugenda bavuga bakavuga ati byanze bikunze hari ibihugu bikomeye byaba biri inyuma y'imyigaragambyo iri kubera hano muri iki gihugu cya Kenya cyane cyane mu mujyi wa Nairobi nako kandi ubu ngubu bamaze gufata ingabo za Nairobi ndetse za Kenya zikazunguruka umujyi wa Nairobi kugira ngo noneho barebe ko barinda ubusugire bwa perezidanse yego aha rero ni icyo kintu bari kuvuga ariko bakaba bahavuze ko batagomba kujya mu rugamba n'abaturage kuko igisirikare aho kiva kikagera cyose kiba kigomba kurinda abaturage
cyangwa kikarindwa ubusugire ahubwo igipolisi ubu ngubu akaba aricyo gihanganye n'aba bantu bo baratera gaze zira tia gaze n'inkoni bafite ariko abandi bo baratora amabuye bagakubita abapolisi kuko twababwira ko hari n'umupolisi wacitse amaboko bitewe n'ibi n'imyigaragambyo ari naho umudamu we yaje gutabaza avuga ati rero mu by'ukuri ubu ngubu si byiza imyigaragambyo ndayanze bitewe n'uko yamaze kumuhekurira umugabo kabone nubwo atapfuye ariko yacitse amaboko ntacyo ubu ngubu yaba kigushoboye gukorera umuryango we uko yabaye yamaze kuba yamaze kumugara rero uko akaba ariko byifashe muri ibi bice niko muri Nairobi byifashe reka rero tuve muri uyu mujyi wa Nairobi ariko turagenda dukurikirana uko bice bukira kuko imyigaragambyo ntago ituje iyi myigaragambyo irakomeje cyane kugeza igihe ngo William Ruto aza guhindura itegeko cyangwa se akemera kwegura birakomeye cyane rero siko ko bari gukomeza gusenya igihugu cyabo niba gisenye nta kundi kuko biriya bihugu byo hanze biba byishima y'imyigaragambyo niyo irushaho kugenda basenya Afurika bitwaje ngo ni demokarasi ariko wa muntu wayakorewe gusanga ni ugusenya igihugu bari gusenya ibikorwa remezo bahagaritse akazi kazi niko ari gukora ari n'amamiliyari ari kugenda atakara kugira ngo cya gihugu cya Kenya n'ubundi ugiye muri aho bitajeho politike ni ukuvuga ngo ni ugukomeza kudindiza igihugu cya Kenya kugira ngo kinahore mu madeni wa muntu we kuko ibyo bari gukorwa bari gusenya ni byinshi n'imirimo bayihagaze ni myinshi kandi yagombye kwinjiza amafaranga ndetse n'iyo misoro yamukivuyeho Ruto akayikuraho n'ubundi zabarangije byinshi n'ubundi Kenya izahura mu bibazo wa muntu niho abazungu bajya dutegera rwose niho badutegera kubera ko burya urabona umunyafurika yazamutse akazamuka avuga ukuri avugiza ukuri aba bazungu ahubwo icyo bakora ni ukwinjira muri politike y'abaturage nk'abanyafurika rero natwe tuyakira vuba tukumva ko rwose mu by'ukuri batubwije ukuri ugasanga turigaragambije nk'ubu bamaze gutwika amazu agera mu cumi abantu icumi bagize ute bahasize ubuzima amamodoka ku mihanda bayatwitse niko bari gutwika amapine yose ari kwangiza n'ikirere cyabo ni ukuvuga ngo bari kwangiriza hari n'ubuzima bwahagaze y'ubuzima bwahagaze ni isona ko igihugu kiba kiri gusubira inyuma kiri gusubira inyuma ubuzima bwahagaze ni ukwangiza kuko niwo musoro bari kuvuga bakagombye kugenda bagakora noneho bakagira ikibazo cyabo cy'ipasifike bakagenda bakora imyigaragambyo itari ko kugenda usenya ibikorwa nk'ubu niba ufashe imodoka ya mugenzi wawe ukayitwika none se utwitse ya William Ruto ntabwo utwitse ya William Ruto niba ufashe inzu ya mugenzi wawe nk'ubu ngubu kuri nuza icyo bita ikinyamakuru cyitwa Money Times Now cyerekana bari guterura imirambo y'abantu urumva ni biriya bintu ni uburyo kugira ngo basubize Kenya inyuma ntibigutangaze imyigaragambyo izarangira usanga Kenya yasubiye inyuma y'imyaka itanu cyangwa imyaka icumi nuko babibara hano kugira ngo bashe kugusha ubukungu bwo muri Afurika wa muntu we abanyaburayi bashaka kugora Afurika urisabiriza bibaguha inkunga bayikugenere bakubwira uko uzayikora niho wanga bayihagarike ngayo nk'uko rwose ntagaruka tuzakomeza kugira tubikurikirana cyane kugira ngo abakunzi bacu tubaze kubagezaho inkuru zo hirya no hino ku mugabane Afurika ndetse no hirya kuko nyaruka TV twatwanyerekeye mu bice bitandukanye rero ntitwasoza amakuru yacu tutagize icyo tuvuga ku gihugu cy'u Rwanda kuko hari kubera amatora ari kwiyamamaza ari gutegurwa amatora n'agaraba bari kwiyamamaza umukandida rero wa FPR ari we uri ku butegetsi Perezida Paul Kagame yamaze kugera uyu munsi yiriwe Kirehe yahageze mu masaha ya saa munane ubwo yagiye kwakira abaturage baratutse Kirehe ndetse n'abaturuka muri Ngoma mu karere ka Kirehe n'abo mu karere ka Ngoma bose bahuriye hamwe kuri stade ya Ntuza ya Kirehe hanyuma baza kwakirwa harimo n'abakuru bakomakomeye mu mafoto twagiye tubona harimo na generali Furu ubita James Kabarebe uyu nguyu nawe rero akaba yarayitabiriye ibi birori rero byari ibirori byiza byari uruhurirane rw'abantu cyane benshi cyane baje kwakira uyu mukandida wabo bihebeye uyu mukandida wabo ufite byinshi ngo yabagejejeho ufite byinshi yubatseho ku Rwanda byinshi bigaragarira amaso hanyuma hari uwaje kuzana ijambo avuga ko kenshi ngo mu by'ukuri ngo mu myaka yagishize bagiye bayoborwa n'abaperezida b'abapumbavu
cyangwa se abayobozi b'abapunga bafite ijambo. Rero Perezida Paul Kagame akaba yavuze ati abayobozi abayobozi bayoboye tuba twarakurikiranye abayobozi bayoboye u Rwanda mbere babari abapumbafu uko bashyize u Rwanda mu kaga kwagejejeho abarenga miliyoni baje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Aravuga ati ari parti ya FPR ndetse n'abafatanya kuko ari amaparti yiyemeje gufatanya na FPR kugira ngo bagere mu matora. Hanyuma aravuga ati bo rero FPR abayobozi ba FPR ntago ari abapumbafu ati kubera ko biyemeje byari biryoshye byari ibirori rwose bigira uryoshye biryoheye amaso aho abaturage bari bishimye. Aza kuvuga ijambo rikomeye aravuga ati abantu bavuga ko kugira ngo abaturage bazaho kuko urabona ko iyo agiye kwiyamamaza abari abantu benshi cyane. None aravuga ngo hari abantu bavuga ko baba babashyiraho igitutu cyangwa igitugu kugira ngo noneho baze kuba ari benshi. Aravuga ati abo bantu nabo bazabigerageza ni noneho bagende bazana abantu babashyiraho igitutu abantu baza bishimye abantu baza bashyize hamwe noneho nabo ni babashyiraho igitutu bakaza bishimye bashyize hamwe bazabigerageze bazareba ikizabaviramo. Ego urumva rero mu byukuri nabagenda bashaka gusebya ko ngo kuba imbaga y'abantu ingana kuriya tubibutse ko muri uku kwigara kwiyamamaza hamaze kugwa abantu bagera muri bangahe muri batanu bamaze kugwa muri imyigaragambyo kubera ko bashaka kugira ngo ijwi ryabo kwiyamamaza muri uku kwiyamamaza hamaze kugwamo abantu kuko nko muri Nyabihu hari waguye na Perezida Kagame yaje kuvuga ko mu by'ukuri yababajwe no kuba hari abagenda bahagwa ariko biterwa n'umuvundo wa buri wese unyotowe no kuvuga ati nanjye mbone kuri Perezida Kagame nanjye mbone ku mukandida wanjye wa FPR. Urumva mu by'ukuri arakunzwe bihambaye ibyari byo byose bari umuvundo mwinshi cyane aba hari abantu nko muri uyu munsi mu ntuza kuri stade ya Kirehe abantu bahageze saa 12 barategereza. Uyu mugabo rero ntago yiyamamaza ahubwo n'ibikorwa bye bimwamamaza yakoreye abaturage niyo mpamvu ubona babyigana bose baza kumureba kandi koko uyu mugabo yakoze ibikorwa by'indashyikirwa wa muntu we reka we wa mugani reka bajye baza kumureba yakoze ibikorwa by'indashyikirwa ibikorwa bikomeye cyane nibyo rero biri kumwamamaza nibyo bikurura abantu bose baze kureba umugabo w'igitangaza kandi umugabo rwose wubatse ibitarashobokaga wubatse icyubahiro cy'abanyarwanda wakomeje abanyarwanda mwibuka ko Jenoside ijya kurangira mu Rwanda abanyamahanga barimo bavuze ngo igihugu cy'u Rwanda cyarasenyutse ngo reka bakigabagabane ariko umugabo arahagarara rwose arashikama maze aha abanyarwanda kwigira barigira bariyubaka aya masaha iki gihe tuvugana abanyarwanda ni igihugu gikomeye ku Rwanda mpuzamahanga rwose niyo ugiye hanze ukabangura umunyarwanda baravuga ati rwose wubahwe kuko ni igihugu cyari utari ufite aho ushobora guhera ni igihugu cyari nk'aho kitakikiri igihugu ariko aragihagurutsa arakizamura mu myaka 30 gusa igihugu kibaye igihugu kiriha gifite icyo kivuze mu ruhando rw'amahanga aho umuntu ashobora kwitwa umunyarwanda akumva ni ishema kuri we mu gihe bagagombye kuba u Rwanda rwaba rwarazimiye ariko uyu nguyu we akaruzamura. Rero kujya kwiyamamaza rwose ugahura n'umuntu wa mukecuru uvuga ati njyewe nararaga ku byatsi none ndara kuri matera umugabo uvuga ati njyewe nari umutindi nyakurujya ndi gusunika urushareti none njyewe nsunika imodoka nako ntagahe sunika ahubwo arayitwara urumva bivuze rero ni ibikorwa byivugira udashobora kuza ngo wope gusenya cyangwa se ngo noneho ube aba yakwicara mu rugo ngo atuza avuga ati njyewe ntabwo njya kuri Paul Kagame kandi azi ibyiza yamugejejeho. Reka rero amakuru yacu ni menshi icyo tuba twarimeje ni ukujya hirya no hino kugira ngo tubagezeho amakuru yacu rero nakagaruka. Ciao.